Yoshua na Moses. Imana yaramubwiye ngo uzaba k'Imana kurinde kuri Mose, kuri Joshua, kuri Aaron. Rero abantu bagashaka kuvuga ngo yamugize akamana gatoya kubera ko Bibiliya, muri Bibiliya yanditseho na G, urumva, cyangwa J yanditseho gato, bakabona iko yanditse kuri na J intoya, rero isobanura ko Mose yari akamana gatoya. Tabwo Imana ari igipfu kwibage ko yavuze ngo nta yindi Imana nimara yite Mose ngo uri Imana. Ariko hari ubwira bukomeye cyane kureba koko nimba Mose yari akamana gatoya cyangwa Mose nimba yari Imana nyayo, kubera ko Imana ntabwiza yivuguruza. Imana ntabwo igira indimi zibiri ngo yavuze gutya nimara yinyomoza. Ijambo ryayo riba rihagaraze ni umunyakuri, niko yavuze muri Samuel, urumva. Rero Bibiliya Imana niyo isobanura, utari Imana ntabwo ushobora gusobanura Bibiliya. Imana isobanurwa ni Imana isobanura Bibiliya. Rero dushaka kureba iryo juru. Ni gute rero Yesu yaje aravuga ngo mwebwe timuri Imana? Yazanyomoza se Esaya yavuze ngo nta yindi Imana izigera iba imbere yayo cyangwa inyuma yayo, nta yindi Imana izigera ibaho, nta yindi Imana yigeze ibaho. Rero igihe Imana yari rimwe iravuga ngo reka tureme umuntu mu shusho yacu na likeness n'ibitugize byose, ntabwo Imana yari iri hano nimara ireme ikindi kintu hariya, kubera ko Imana ariyo Yesu. Nimara Yesu aze ico kintu tuvuge cyaremwe, nimara Yesu, kubera ko Yesu ari we Imana, asubire kandi acito gose ngo tibizanditswe ko mwebwe ko muri Imana. Nukuvuga ngo igihe Imana yaremaga ntabwo ari yindi Imana yaremaga, ntabwo ari ikindi kintu yaremara nimara icite Imana, kubera ko Imana yoba yaravuguruje ijambo ryayo, kubera ko nta Mana yarema yindi Imana yari nimara iyita Imana. Ahubwo twaravuze ubu nubwira ubukomeye muvandimwe, kandi Paulo yaravuze usomye ndango ni mu Baheburayo ibice 13 ni mu Bakorinto ba kabiri ibice 13 ku murongo 8 ngo twebwe ntambaraga tugira zo kugwanya ubutumwa, ahubwo gusa ngo tugira imbaraga gusa zo kwizera ubutumwa. Ni naco gituma igihe wumva buno butumwa nimba koko kwizera kuri muri mwe muvandimwe nukurura bwizera, kubera ko ibyo tukubwira ntabwo ari none wawe buzumva, ahubwo birituye muri wewe, bituye muri wowe, kubera ko Yesu Kristo yaraje muri Yohana ibice 6 ku murongo 44 aravuga ngo ntawuza kuri jewe atarabanje kwigishwa na data, atarabanje kwiga data mwigisha. Nukuvuga ngo abo Yesu Kristo yasanze mu isi bari bafite ibyo Yesu Kristo byose yababwiraga. Aravuga ngo nico gituma ngo munyumva, kubera ko ijwi ryaje rituye muri mwebwe. Ni naco gituma ibyo tuvuga byose bituye muri wewe muvandimwe. Rero icyo twavuze hano ko haravuze ngo ni Imana yafashe izina umuntu ni izina ry'umuntu w'umwuka, ry'Imana mwuka. Ni Imana yitwaga Mana, ariko noneho yiyita umuntu kugira ngo ibashe kwinjira mu biremwa ibyo kera yari yaramaze kurema, cyangwa ibyo kera yari yaramaze kumanifestinga hanze, ibyo kera yari yaramaze kugaragaza hanze. Aravuga ngo ntabwo no kwinjira muri ibi biremwa n'Imana cyangwa nuko n'isi Imana, ahubwo reka mzinjiremwo n'isi umuntu. Rero umuntu igihe bavuze ngo wa muntu we ntabwo ari igico hanze, umuntu n'izina ry'umuntu w'indani ureba, uruva muvandimwe. Rero umuntu wo hanze ugaragara niwo wita Adamu. Rero Adamu ni izina ry'umuntu wabumbwe, niryo Adamu. Rero igihe tuvu Adamu ni izina ry'umuntu wanze, ariko umuntu ni izina rya muntu w'indani ari we mwuka waremwe mu shusho y'Imana. Uretse ko atari ko abantu bose baremwe mu shusho y'Imana, ariko abantu bose babumbiwe igitaka kugira bacijiremwo, uruva muvandimwe. Rero ari abantu bakozwe, ari n'abantu baremwe. Rero abantu baremwe nibo bafite kwizera muri bo, nibo reka bivuge tutarabi explaininga, nibo juru ry'Imana nyaryo, abantu baremwe, kubera ko Imana cyangwa abantu biyise umuntu. Rero kuvuga ngo Imana irema umuntu ni ukuvuga Imana yiyise umuntu, ntabwo ari ukuvuga ngo Imana yaremye umuntu. Ni ukuvuga rero mbere y'uko abo bantu cyangwa mbere y'uko Imana yiyita umuntu, Imana yari yituyemwo.
imana ni ubuturo bwayo bwonyine. Rero imaze kuvuga ngo reka ndeme umuntu, ni ukuvuga ni imana yari yiyise umuntu, tujura imana yari ituye muri uwo muntu yari imaze kwiyita ariyo yo ubwayo. Urumva muvandimwe? Rero imana iraza, twatangiriye kugira ngo dukomeze tuze. Rero imana bigeze muri Genesis cyangwa mu itangiriro ibice bya 2 ku murongo wa 7, Bibiliya iratubwira ngo imana iravuga ngo reka dukore umuntu. Uyu muntu atandukanye n'umuntu waremwe mu itangiriro rya mbere. Uyu muntu we yarakozwe, ariko umuntu wo mu itangiriro iwe yararemwe. Urumva? Rero umuntu wo mu itangiriro 2:7 we yarakozwe. Rero imana yinjira muri uwo muntu. Imana yari yaremwe cyangwa imana yari yiyise umuntu, noneho umuntu yinjira muri Adamu, cyangwa yinjira mu muntu wakozwe witwa Adamu, yinjiramwo. Rero amaze kwinjiramwo niho Bibiliya itubwira ngo imana ihumekera mu muntu. Abantu bagira ngo yarahushe kuko huha mu muriro ngo ahubwo ni imana yinjiye muri uriya muntu. Ni imana, kubera ko imana ni umwuka, ni imana yinjiye muri uriya muntu, kubera ko igihe tuvuze ngo imana ni umwuka cyangwa igihe imana ikoresheje umwuka wayo, n'uwo mwuka ni nayo mana ubwayo, kubera ko Yobu yarabyanditse ngo umwuka w'imana ni nayo yo. Urumva? Ni ukuvuga ngo nawe twavuga ngo ni umwuka cyangwa breath, ni ukuvuga niyo breath y'imana ni nayo yo. Uwo mwuka w'imana yahumetse ni nayo mana ubwayo. Nawe twavuga kuri nawe bavuga ngo yarahumetse ni nayo ubwayo, kubera ko ifite imbaraga yo guhindura ijambo, ifite imbaraga yo kwihindura kuba invisible cyangwa kuba itagaragara, ifite n'imbaraga zo kwihindura ikintu gifatika nk'uko Yesu Kristo bamufataga. Ari nayo Bibiliya itubwira mu Bakolosayo 1 nango ku murongo wa 15 ngo he is the image of the invisible God, ngo cyangwa ngo ni ishusho igaragaza imana itagaragara. Mu yandi magambo niyo mana itagaragara ni nayo ubwayo. Urumva? Ari Yesu Kristo abafarisayo bashakaga kumufata gutya bagasanga bafashe ubusa. Ni ukuvuga yari yafashe ishusho y'umumana, imana itagaragara. Ni ukuvuga ni fonction ikoresha. Rero bino byose kubera tujana kugira tubashe kumenya ijuru nyaryo ni riri. Rero twabonye rero imana imaze gukora uwo muntu wo muri mwitangiriro 2:7 ngo irahumeka. Ni imana yinjiye muri uyo muntu. Imaze kwinjira muri uwo muntu, twarabivuze, imana yamwinjiyemo kubera gahunda runaka yari ishaka. Imana kwinjira muri Adamu wakozwe, ibi bizari bisobanura ko igihe umuntu azagwa mu cyaha, imana izobiri kumwe nawe. Ari nabyo Sofoni yavuze ngo imana mukiza wanjye agendera muri mwebwe. Ntabwo yatangiye kugendera muri twebwe igihe twatuye ngo twizeye Yesu Kristo, ahubwo yahoze kubera ko abantu bakozwe, imana yabinjiyemo. Uretse ko itinjiye muri bose, yinjiye gusa muri bariya bari bariho isi itararemwa. Igihe imana yakoze kiriya gitaka, yagikoreye abantu babiri. Reka tuzumve. Yagikoreye bariya bahozeho isi itararemwa kugira binjiremo, kugira noneho batware cyangwa bagire ishusho isa nk'iyabariya batari bariho isi itararemwa, ari nabo twabonye urubyaro rwa Satani cyangwa abana ba kamere. Rero kubera ko yari ishaka kwinjira munsi, cyangwa abo bantu bari barakorewe icyo gitaka, ari nabo bari barahozeho mbere y'uko isi ibaho, nabo bacinjiremo kugira ngo ibizaremwe byose kugira ngo bije munsi y'ububata kugira ngo bisabe umukiza. Ni ukuvuga yacinjiyemo kugira ngo ije munsi y'ububata, ijane n'abana bose bari bagiye kuja munsi y'ububata, izi abizacungura. Kubera ko mu Baroma 8 ku murongo wa 20 ngo ibizaremwe byose ngo bazashizwe munsi y'ububata. Rero bimaze gushirwa munsi y'ububata, ntabwo bivuga ko imana itari munsi y'ububata iri kumwe nabyo. Imana yari kumwe n'abariya bose, abo twatuvuga ko ari bo juru nyaryo, imana yari iri kumwe nabo. Mbere yuko Adamu akora icyaha, umuntu yo kwibaza imana yaramugendereraga. Imana yavaga he? Reka tubabwire kino kintu cyangwa tuvuge kino kintu mu bavandimwe.
mbere y'uko imana irema adamu ariwe tuvuga ariwe muntu wakozwe, imana yari ituye muri uriya muntu waremwe mu shusho yayo. Kandi twaje kureba ko uwo muntu waremwe mu shusho yayo ntabwo ari uwundi muntu, ahubwo niyo yiyise uriya muntu. Rero imana ni igihe imana yari mu mwuka, igihe itashoborwa kurebwa na buri muntu wese cyangwa buri mbuto yose, ahubwo ico ni igihe gusa yabashaga kurebwa n'imbuto ya Aburahamu, cyangwa ni igihe yashobora gusa kurebwa n'abariya bari bayigize. Ariko noneho imaze kwinjira muri Adamu, yari yinjiye ahantu umuntu wese ashobora, yari ivuye mu mwuka noneho mu shusho yayo y'umwuka, ishaka kwishira mu mubiri kugira ngo abantu bose bashobore kuyibona. Umuntu wese yashoboraga kuyikora, kubera ko igihe wakoraga kuri Adamu n'Imana wari ubukozeho. Urumva, naho Imana itagaragara yari yishe muri Adamu, ariko ni Adamu warepresentingaga Imana. Urumva, mbere yuko akora icyaha, mbere yuko mbere yo kugwa kwe. Urumva muvandimwe, rero Imana yari ituye he mbere yuko Adamu agwa? Urumva muvandimwe, Luciferi yavuye he? Kubera ko Bibiliya iratubwira neza, usomye mu Ibyahishwe ibice 12, Bibiliya iratubwira neza ngo intambara iraba mu ijuru. Ese ni gute iyo ntambara yabereye he? Kubera hari mu ijuru. Ese ni iriya hejuru? Urumva, rero ibyo dushaka kuvuga buno n'ubwira bukomeye muvandimwe. Imana aho yavaga kubera Bibiliya tubwira ngo mu gihe cy'umunsi ngo Imana yazije gusura Adamu, niko Bibiliya tubwira ngo ikaze kabasura. N'igihe yajije kumera ngo Adamu ngo yumvishije imirindi y'Imana. Urumva muvandimwe, ese iyo mirindi yarivuye he? Urumva muvandimwe, rero bino ni ibintu abantu tugomba kumenya, kubera ko ibyo bintu birebye wumva nyine ko ari imirindi Imana yayirukanka, Imana ihamagaye Adamu. Urumva, ugira ngo kweri nyine ukuntu byumvisha amatwi ukagira ngo ni nabwo busobanuro bwayo ukuntu bisoma nuko uzumva. Urumva, ariko tuba dushaka ko Umwuka Wera akomeza gusobanura, nkubwire igihe Imana yazagije gusura Adamu, tabwo yari ivuye hanze ya Adamu, ahubwo yari ituye muri Adamu, ari na uriya muntu winjiye muri Adamu ari wowe wahaye Adamu ubuzima. Kubera ko Adamu amaze gukogwa, Bibiliya iratubwira ngo yari dead soul, bwari ubugingo bupfuye, ariko ubuzima bumaze kwinjira ngo yabaye ubugingo buzima. Rero ubugingo buzima muri Adamu, cyangwa Adamu kuba ubugingo buzima nuko yari afite ubuzima muri we, ari uriya muntu, ari nawe uriya muntu winjiye muri Adamu. Urumva muvandimwe, rero Imana igihe yasuraga Adamu, ni buriya buzima bwari butuye muri Adamu bwamusuraga. Imana ifite imbaraga, ndango turabizi cyane kera ari ukuntu umuntu yashoboraga kwamiza, bene nyine birahaba kwamiza uvuze gutya kiryo jwi ukumva reflect, cyangwa iryo jwi ryawe ukaryumva nkiriya kandi umaze kuvugira hano. Ni nako Imana yashobora kuvugira muri Adamu, ariko Adamu akumva ijwi riri hanze yiwe. Adamu yashoboraga kugenda, yagenda kumva nka wari undi muntu wawe ugenda uje kumusura. Naho ni Imana, kubera ko Imana amaguru yacu niyo igendesha, rero Adamu akumva ko yagenda n'ijwi ryavuzwe akagira n'ibindi bintu, naho n'ibyiwe byabigenda, ariko n'Imana yabiprojectinze, yabikubise nkiriya hirya, noneho Adamu akumva nkaho hari ikindi kintu cyaka ivugiriri. Nuko ibintu byagenze. Rero buno butumwa twaravuze ni ubutumwa busobanura ibyavuzwe ariko ibyo udashobora kubona muri Bibiliya, ariko bihishwe muri Bibiliya. Buno ni ubutumwa ibyo Bibiliya tubwira ngo bitarigeze kugera mu mutima w'umuntu, ariko Imana noneho isigaye bishurira abikunda cyangwa abo yabigeneye. Ni muri iki gihe cyacu Paulo yashobora kuvuga ngo nyine ngo turebesha gace, ariko igishitse cyangwa igitunganye nikimara kuza, si tuzasubira kandi kurebera mu ndorerwamo, ahubwo tuzareba nkuko dusa. Rero muvandimwe, ukuntu wareba ijuru nkuko ridasa, noneho ko turakubwira ni wewe juru.
icyo Pawulo atashobora kureba gishitse ni wowe noneho muvandimwe. Ntabwo bivuga ko kitari gishitse muri gihe ciwe, ariko igihe cyo kugishura cyari kitarakagera. Ariko ko turakubwira ni wowe juru bunyine. Izo ziriya ntumwa Bibiri tubwira mu Baheburayo 11 ngo bayirira ngo kureba igishitse, bose bemera gupfa, ariko ngo bari barindiriye kubona igishitse. Ico gishitse ni wowe muvandimwe, ni wowe ubuturo bw'Imana. None ntabwo Imana ituye hanze yawe. Abantu benshi bavuga ko bagiye mu ijuru, kuko mwene data yaza tubwira ngo bagiye mu ijuru, ngo bagiye mu ijuru ngo barebe ukuntu amazu yubakwa. Rero twavuze ngo Imana ikoresha symbole. Rero igihe umuntu avuze ngo yagiye muri maono ariko babyita, ntabwo ari ahandi hantu aba yagiye muvandimwe. Wowe ukuntu wireba ntabwo ari kungana. Twakomeje kuvuga uri munini, isi yakuvuyemo, ni wowe waremye ino si physiquement, ino tureba. Rero igihe ugiye aho uvuga ngo ni mu ijuru, uba winjiyemo ni dimension uba winjiyemo muri wowe. Ariko reka nkubwire ikintu kimwe, usomye muri Ecclesiastic cyangwa mu Muhubiri ibice 3 ku murongo w'11 cyangwa aho nyine umanutse, Bibiri iratubwira ngo Imana imaze kurema umuntu ngo yafashe ne eternite. Niko Bibiri zitubwira y'Icyongereza n'Igifaransa, ngo yafashe eternite, iteka irishira mu muntu. Kandi tuzi ko Imana ituye hanze y'ibihe, kandi hanze y'ibihe ni mu iteka, ni muri eternite. Ni ukuvuga ngo Imana imaze kurema uriya muntu cyangwa uriya muntu yakoze, ni Imana ari ryo teka. Ubundi Imana yitwa eternite, niyo yinjiye mu wa muntu. Igihe Imana yahumekeye muri Adamu, ririya ryari iteka ryinjiye mu gihe. Bivuze Bibiri ivuga ngo yamusize mu iteka, niyo bwa yari mu gihe. Amen. Bivuga ko n'Imana n'iteka ryari ryinjiye ryinjiye mu kiriya gitaka cyari kimaze gukorwa. Ni ukuvuga ngo Imana ntabwo yigeze itura hanze. N'igihe yinjiye muri programme cyangwa igihe yinjiye mu byo yaremye, yari irimo, ntabwo yigeze iba hanze. Ni ukuvuga ngo iteka turi kumwe naryo muvandimwe. Igihe ugenda wawiruka uvuga ngo kurirukira ngo kurakorera ngo iteka muvandimwe ntabwo rituye hanze yawe. Iteka wavuga wa ukorera rituye muri wowe, niryo wowe. Ese reka nkubaza, iteka neryo kwira? Iteka rikwira muri ryo ryonyine. Nimba rikwiriye muri wowe, ni ukuvuga uri iteka. Yesu Kristo yaravuze ngo data, usomye muri Yohana ibice 17 ku murongo wa 20, ngo data ukondi. Usomye hejuru utangiriye hejuru yaravuze ngo data ngo icyubahiro ngo nahoranye isi tararemwa. Urumva ngo data ngo mpeze ngo icyubahiro ngo ico nahoranye. Ese icyubahiro niki? Aramanuka none aje gusobanura ico cyubahiro ku murongo wa 20 ngo kuko jewe nawe ngo turum. Ni ukuvuga icyubahiro cyo Yesu Kristo yari afite. Icyubahiro, igihe umuntu avuze icyubahiro, ntabwo bivuga nko umuntu baje bakakuramutsa ukaramutsa umuntu wamuramukije ngo amakuru ngo wamuhaye icyubahiro, ariyo glory. Ico ntabwo ari icyubahiro. Ico Yesu yaravuze ngo data ngo icyubahiro nari mfite arico shaka kumpeza isi tararemwa. Ni ukuvuga ngo jewe nawe twari umwe. Gutese jewe muri wowe naho muri jewe nari icyubahiro cyawe, kubera ko jewe nari umwana nawe ukaba data ukanturamwo, nawe ukaba icyubahiro canje anje utuye muri wowe. Aravuga rero reka nabo babe kuko turi umwe muri umwe, kugira ngo isi izamenye koko iko Yesu Kristo yatumwe. Uruva muvandimwe, aravuga ngo ico cyubahiro wampaye naje narakibahaye. Uruva ico cyubahiro nico dushakisha. Icyubahiro ntabwo ari ukuvuga bagukubitire sali, ico ntabwo ari cyubahiro. Rero icyubahiro dushaka nuko tubumwe, wowe muri jewe naje mba muri wowe, none kugira ngo isi menye ko ari twebwe ijuru ry'Imana koko. Urumva muvandimwe, rero twari turimo turavuga ukuntu eternity cyangwa ubuturo bw'Imana ubugendana. Rero Imana imaze kure muri ya muntu, nyine kwaza tuvuga mu Muhubiri ukuntu Bibiri tubwira ngo yafashe isi. Mu yindi version ivuga isi mu bwinshi, worlds. Ahandi akavuga eternity, amasi.
ibishira mu muntu. Ni ukuvuga muri wowe muvandimwe harimo dimension arizo twavuze ngo wowe ntabwo uri mutoya. Ni ukuvuga mu gihe umuntu yagiye muri vision arizo kwaza tuvuga ntabwo aje hanze yiwe. Paulo yaranditse neza ndango ni mu Bakorinto ndango ni 13 ku murongo wa 3 ndango aho cyangwa ku murongo wa mbere aravuga ngo nzu umuntu umwe wagiye mu ijuru ngo aje mu rya gatatu. Aho niho abantu baba bazana ngo hari ijuru rya mbere rya kabiri rya gatatu nyine bavuga ngo yes hariho amadimension arindwi ayo tutovuga none ariko yose atuye muri wowe. Rero Paulo aravuga ngo uwo muntu ngo ntabwo muzi. Ubundi Paulo niwe wenyine ubwo yivugaga. Paulo yarivugaga. Ni ukuvuga Paulo yarinjiye muri dimension muri we, yinjira muri dimension abonaho Kristo atuye. Urumva muvandimwe, rero iyo dimension Paulo yarebye aho Yesu Kristo atuye, kandi ari Paulo wenyine abyanditse ngo Kristo atuye muri twebwe. Rero Paulo sizo ukuntu byari bimeze, ariko nuko yavuga ngo turacarebera mu gace. Ariko muri iki gihe twabwira Paulo aho wavuga ngo ako gace kandi waranditse ngo ni kwebwe buturo bw'Imana, kandi ari wavuze ngo nawe Yesu Kristo atuye muri wowe. Nimba wari winjiye kureba aho Yesu Kristo atuye, ni ukuvuga wari winjiyemo kubera ko Yesu Kristo yaratuye muri wowe. Ariko igihe cha Paulo bino bintu ntabwo zari bizarapanzwe kuvugwa mu gihe ciwe, ni ibintu bizari bizarapanzwe kuvuga muri iki gihe. Ni kuko Petero yanditse aravuga ngo izo mwene data avuga biragoye. Ni ukuvuga muri ico gihe cha ba Petero ntabwo bari bagezwe muri dimension yo kuvuga ko ibyo Paulo yavuze, kubera ko Paulo yari intumwa muri kiriya gihe, ni wari ufite message ya kiriya gihe. Ni ukuvuga ngo Paulo yavugaga ibintu ba Petero bakavuga bino bintu muvandimwe avuga, kandi bose bahishurwa na mwuka umwe. Bakavuga ngo bino bintu bivuga ko Imana igenda ihishura muri dimension zitandukanye. Nico gitabo twavuga muri iki gihe Paulo arimwe arabyumva, kubera ko abapfuye ntabwo bivuga ko batumva, ahubwo barasinziriye. Kandi basinziriye nimba koko dushaka kumenya aho ijuru kandi batuye bicaranye aho Yesu Kristo yicaye, ni ukuvuga nabo barimo barumva. Turanareba naho abantu bicaye muri iki gihe. Urumva muvandimwe, turaca tureba ijuru. Rero igihe umuntu avuga ngo nagiye mu mahoro, ntabwo ari ahantu bagiye, uba winjiye muri dimension. Kubera ko n'igihe uzutse nimba waraye uvuga uryamye ku gitanda, abakubaje ngo se niko warose ngo nari nagiye mu mahoro, ntabwo abantu bakubona uri ku gitanda. Ntabwo abantu basanga basi ngo wagiye nk'umurozi wasohotse ngo araho wagiye uburaho ukavuga ngo ninjiye ahantu, ni muri dimension runaka. Urumva, ni ukuvuga ngo ubwenge bwawe buno cyangwa sense zawe zibaza, uba wagiye hejuru ya senses zawe, cyangwa bino ushobora kureba yano maso uba wayavuyemo ukarebesha none amaso y'umwuka. Ni nka kuriya igihe Yesu Kristo yari ku musozi wo guhindurirwa, igihe yari ari kumwe na Petero na Yohana na Yakobo. Ba Yakobo babonye inde? Babonye Eliya, babona na Moise. Kandi igihe cyaba Eliya bano bantu ntabwo bari bahari, ariko bamenye Eliya na Yakobo. Bamenye Eliya na Mose. Baravuga ngo uriya ni Eliya na Mose. Ni gute babamenye? Ukoresheje logique. Ni gute womenye umuntu wabayeho mu bihumbi wowe ujeho amara ukamumenya? Bivuga ko ntabwo ari amaso yarebaga, ahubwo barebesha amaso y'umwuka, binjiye mu yindi dimension, bamenya koko bari abantu naba koko uriya ni Eliya ni na Mose. Urumva, ntabwo barebesheje amaso yano turebesha, barebesheje ayandi maso arenze yano turebesha, ayano dukoresha kureba. Urumva muvandimwe, rero icyo dushaka kureba turacatureba. Rero Imana yinjira muri uriya muntu, ari naryo teka ryinjiye. Igihe tuvuze ngo Imana ituye mu iteka, ntabwo bivuze ngo iteka ni igihugu kinini ni hariya. Oya, iteka ni umuntu, iteka ni nayo Mana. Imana niyo eternel, bayita eternal. Imana niyo teka. Tuvuze ngo ni eternal ituye muri eternite, ni ukuvuga ni eternal ituye muri eternite, niyo bwa ituye muri yo. Imana ntabwo ituye hanze yayo, ntabwo yigeze itura hanze yayo. Kandi icyo dushaka kugusobanurira muvandimwe, wavuga se nimba wavuga koko Imana ituye muri twebwe, ese turiyo? Nimba Imana yituyemwo koko, rero naje ukavuga ko intuyemwo,
kurumva ko dutandukanye rero no kuvuga ngo Imana ntabwo yituyemo kubera ko njewe ntandukanye n'Imana. Urumva niko umuntu yavuga. Reka nkubwire muvandimwe, twavuze dutangira Imana ituye mu muntu waremwe. Rero abantu benshi baravuga ngo twaremwe mu ishusho y'Imana. Imana yari iri hariya, twebwe turema hano, twebwe ntabwo tungana ubwiza n'Imana. Twebwe dutuye mu bwiza bw'Imana ariko twebwe ntabwo twebwe turi ubwiza bw'Imana. Urumva rero reka nkubwire, igihe Imana ivuga ngo reka tureme, twaravuze ngo Imana ivuze ngo reka tureme umuntu, yavugiye muri plurality yayo, yavugiye mu bwinshi bwayo, yavuze nka Elohim, kubera Elohim bisobanura ubwinshi. Ni twebwe twavuze ngo reka tureme. Abariya bose bahozeho isi itararemwa nibo bavuze ngo reka turemwe, bavugiye mu bwinshi, reka tureme umuntu mu ishusho yacu. Ubundi mu yandi magambo baravuze ngo reka twite umuntu, uriya muntu ari nawo twebwe, kugira ngo twinjire mu byo twaremye. Rero nawe muvandimwe turimo turakubwira muri bariya bantu cyangwa bariya bantu bavuze ngo reka tureme, kubera ko ni wowe wavuze ngo nawe wari uhari, nawe waravuze. Ni ukuvuga ngo nawe wituyemo, ni ukuvuga nawe uri Imana. Ari video twakoze tuvuga ukuntu imirimo ipfuye nta kwizera, ibintu twarabisobanuye neza, dusobanura bizagufasha cyane, usubiyeho ukaja kuyireba bizagufasha cyane. Ni kubera ko bino none twatuvuga nijuru, hariya ugiye muri la video uzabona ukuntu ibintu byasobanuwe neza. Rero wavuga ese ni gute rero Imana intuyemwo kandi Imana yarandemwe mu ishusho yayo? Reka nkubwire, ni wowe wavuze ngo reka mbeho mu ishusho yanje, reka mbeho muko reka tubareme mu ishusho yacu. Ni wowe wavugaga mu bwinshi bw'Imana uvuga ngo reka tureme umuntu mu ishusho yacu. Ni wowe wiyise umuntu ariko witwaga Imana. Ari ibintu tudashaka kuvuga muri aka kanya kubera uburyo bw'umwanya. Tureba ukuntu igihe umuntu yamaze kwinjira mu kiriya gitaka, ukuntu yatakaje ubwenge bwiwe bw'ubumana, asa nk'umuntu wese kugira ngo umucunguzi abashe kubona icyo asungura. Kubera ko iyo tutaja gutakaza cyangwa iyo tutaja guhishwa ubwenge bwacu kameremere cyangwa ubu twari dufite mbere yuko tuvuga ngo reka tureme umuntu, takwa muntu yari kugwa. Ariko byasabizwe ko umuntu abasha guhumwa amaso yiwe indani kugira ngo Imana ibashe kubona uyicungura. Rero muvandimwe, Bibiliya iratubwira neza cyane mu ba Efeso rimwe kandi ngo simuzi ko twatoranyijwe ngo isi itararemwa, ngo kugira ngo tubashe. Ni gute wotoranywa utariho? Abantu baravuga benshi ngo twari mu bitekerezo by'Imana, ni ukuvuga Imana yari iri hano ifite umutwe munini, twebwe turi mu bitekerezo byayo. Ntabwo ariko Bibiliya ivuga. Ibyo nibyo abantu benshi bakomeje biyongera. Ariko Bibiliya iratubwira ngo twahawe ubuntu. Ni gute waheza umuntu uri mu bitekerezo byawe ikintu? Oya, nuko umuntu aba ari aho. Ni ukuvuga ngo wari hariya urugingo cyangwa ni wowe warugize Yesu Kristo. Ntabwo ugira umubiri wa Yesu Kristo kubera ko none nizeye. No, umubiri wa Yesu Kristo wahozeho iteka ryose. Kandi kwaravuze ngo ingingo n'umubiri ntabwo ari ibintu bitandukanye, ingingo ni nazo mubiri. Ni ukuvuga Pawulo yavuze ngo nafanye na Yesu Kristo, ntabwo bivuga ngo Pawulo yagiye none we Yesu Kristo ari hano, none Pawulo nawe araje ari inzu, none Pawulo none Yesu, none afanye na Yesu. Ni ukuvuga n'abantu babiri bapfuye. Nta Yesu na Pawulo wapfuye, ni Yesu wapfuye. Urumva, Pawulo igihe yapfuye nka Yesu. Igihe Yesu yakubitwa ni Pawulo witwaga Yesu wapfuye. Nawe igihe Yesu yapfuye ni nawe wapfuye, ni wowe wapfuye. Urumva muvandimwe, ni wowe wapfuye. Ntabwo wari uri yara none ngo yiyegetse ku kantu, kino ni igiti none uri umuzi none umfashe ngo none naje mfanye na Yesu nk'abantu babiri. No, yaravuze ngo amagufwa yawe nimba ari igufwa ryiwe ryakubitwaga, niriya niryo ryawe, uriya ni wowe. Kandi uriya Yesu Kristo ni wowe wari ubuturo bw'Imana. Araza aravuga ngo ukondi niko muri. Ntabwo yavuze ukondi none nimara kugenda none niko namwe muzamera, ahubwo yaravuze ukondi niko muri iyi si. Pawulo aravuga ngo neza ngo turaba ambasaderi b'ijuru. Bivuga ngo ukuntu ugenda ntabwo ari ukuvuga ngo uri mu ambasaderi nk'aba ba ambasaderi b'isi.
no biratandukanye. Bivuga ko wowe uri ambasaderi wa Yesu, wowe ubwawe uri Yesu. Ambasaderi wa Yesu ni Yesu Kristo bwiwe. Urumva, nukuvuga ngo Yesu Kristo kubera ko igihugu gifite ambasaderi, ntabwo uvuga ngo ambasaderi niwe cyo gihugu arakirepresenting, ariko hari abandi batuye mu kiriya gihugu. Ariko ntabwo uvuga ngo waje ngo uri umu ambasaderi hari abandi wasize mu kiriya gihugu, ahubwo uri kiriya gihugu ukaba n'umu ambasaderi w'icyo gihugu. Nukuvuga ngo icyo gihugu nicyo kigenda ari nawe ambasaderi w'icyo gihugu. Ntabwo ari ibintu bitandukanye. Kubera ko ambasaderi ni umuntu userukira igihugu runaka. Wowe ntabwo userukira igihugu cyo wavuyemo. Icyo gihugu userukira ni nawo wowe. No kuvuga uri serukira. Ni wowe userukira Yesu Kristo hano mwisi. Urumva muvandimwe. Kandi ni muserukira Yesu Kristo, kandi Imana ituye muri Yesu Kristo, kandi ari Imana ari nayo Yesu Kristo. Urumva ni wowe. Urumva muvandimwe. Ibibiri iratubwira neza usomye ndango ni muri mu byakozwe n'intumwa ibice 17 ku murongo ndango wa 27 24 aho. Bibiri iratubwira neza cyane ngo Imana ngo ntabwo yigeze itura mu kintu cyakozwe n'amaboko. Ngo ntabwo yigeze itura mu kintu cyakozwe n'abana b'abantu. Urumva ngo kandi ngo ntabwo izigera itura mu kintu cyakozwe n'amaboko y'abantu, kubera ko Imana ntabwo ituye mu bintu byakozwe n'abantu. Urumva, kandi tuza ureba ibyo ba Mose bubatse biriya byakorwa n'amaboko y'abantu, ihema, ibyo ziriya shengero zose ari amasinagoge yose yubatswe. Urumva, byose byakozwe n'amaboko y'abantu. Ni ukuvuga Imana ntabwo yari ituyemo, kubera ko Imana irenze icyo umuntu akoze n'amaboko yayo. Ariko Imana iravuga ngo ituye mu cyo yakoze n'amaboko yayo ubwayo. Usomye mu Baheburayo bivuga ko urebye mu bintu byose ibyo byaremwe mu isi, byose byagiye Imana yagiye ivuga ngo kino kibeho, ariko igere ku muntu iramukora. Rero bivuga ko kiriya Imana yakoze n'icyo ituyemo. Usomye mu Baheburayo ibice 3 ku murongo wa 6, Bibiri iratubwira mu Gifaransa iravuga ngo turi inzu y'Imana. Usomye mu Cyongereza biravuga ngo turi inzu y'Imana. Rero ibyo abantu bita inzu y'Imana babisiga amarangi n'ibiki ngo inzu y'Imana ngo igomba kuba ifite ubusafi. No, iriya ntabwo ari inzu y'Imana. Reka kubwira inzu y'Imana ntabwo ari iriya structure, ntabwo ari kiriya abantu bubatse baje gutera kiriya just gusa naho abantu bagenda kugira imvura tibagwire, kugira ngo imiyaga n'ibindi byinshi cyane, kugira ngo babe ahantu kugira baterane. Urumva muvandimwe, ariko ariya ntabwo bivuga ko igihe mwebwe mutashe Imana ibisigaye yonyine mukiriya kiza. Urumva muvandimwe, cyangwa mugiye muvuye mu rugo, muba muvuye mu rugo nta Mana mufite, none mugiye gutera nawe mugiye kuyisanga noneho aho ituye. Urumva muvandimwe, iyo ntabwo ari yo Mana, iyo ni imagination. Icyo nicyo twita imagination. Ariko Imana ituye muri wowe. Igihe wawe ugenda ni uyubi yayigenda. Reka nkubwire ikintu kimwe muvandimwe. Bibiri iratubwira neza ngo amaguru ngwisi naho Imana ikandagira. Ngo kandi mu ijuru ngo niho intebe yayo iri naho yicaye. Ariko no kubaza cyangwa twobazanye, ni ryari wagenda ugenda cyangwa wawirukanka numara uhure n'amaguru y'Imana yakuzitiye, cyangwa ari ahantu ushaka kugenda ariko ukabona amaguru y'Imana akakubera bariyeri? Tagihe urabibona. Urumva muvandimwe, tagihe urabibona, tagihe uzigera ubibona. Rero Imana ikoresha symbole. Tagihe urabona amaguru y'Imana avuye hejuru mu kirere ngayo maremare ari hano kora yareba gutya ngo aya niyo amaguru y'Imana. Ta muntu numwe none sinzi ukuntu aho abantu, kandi Imana tuzi ko ari nini. No kuvuga abantu ntaho babona aho bicara, kubera ko Imana ni nini, kandi Imana ikwiga ahantu hose. No kuvuga ngo abantu amakontina yose yakwiriyemo, kandi nimba ituyira hejuru mu kirere, no kuvuga ngo nimba ariko Bibiri ivuga ngo ituye hejuru mu kirere, no kuvuga ngo nimba ari ya hejuru, no kuvuga ngo ifite ikibuno kinini
gikwiga ijuru ryose. Ni ukuvuga ngo ifite icicariro kinini, ifite ikibuno kinini aho yicaye. Ni ukuri tugomba gukoresha amazina yose kubera ko ntagishwe muri Bibiliya. Na bino twatuvuga nyine dukoresha ikibuno abantu bavuga ngo kiltire n'ibindi byose. Ukuri kw'Imana Bibiliya tugomba kuvuga ukuri. Rero Imana nimba koko ituye hariya, ni ukuvuga ifite ikibuno kinini aho ituye, ariko ntabwo ari byo muvandimwe, ntabwo ari byo. Rero icyo dushaka kuvuga hano, mu gihe wawe ugenda, igihe Imana ivuze ngo ugiye tugenda, ngo ni mu gihe tugenda, icyo ugomba kumenya ko nimba amagufwa yayo ariyo yawe kandi amagufwa y'ukuguru kwawe ariyo yayo, ni ukuvuga mu gihe wawe ugenda ukamenya ko ariyo yayigenda. Mu gihe yayireba, Bibiliya yaravuze ngo niba azakora mu ijisho ryawe bazoba bakoze mu ryanje. Ni ukuvuga ngo iryo jisho niryo ryayo. Dawidi yaravuze ngo se no kwihishira Imana, ngo ngiye hasi ngo irambona, ariko nta Mana yagiye abona ngo ngiye ngo kirambona. Amaso ya Dawidi niyo yarebaga, n'Imana yarebera mu maso ya Dawidi. Nuriya muntu wari wihishe muri Dawidi warebera mu maso ya Dawidi. Ni ukuvuga Dawidi uribuka neza urebye na neza cyane muri Daniyeli. Reka turebe na Daniyeli nawe bukeye. Daniyeli igihe amaze gusobanura biriya, bamwise izina ryitwaga ajya no gute Belteshaza. Yitwa Belteshaza. Belteshaza ni izina ry'Imana rya Isirayeli. Rero igihe Nebukadineza yari amaze kureba iriya viziyo Imana yari yamweretse, amaze kuyibagirwa, noneho Daniyeli aje, noneho amuhishurira ibyari hehe, ibyari muri we. Mbere y'uko abihishura, bariya abamajisiye, bariya bose bari hariya, abantu bari bigiye ibintu by'inyenyeri, ibintu by'ibihe bose, Nebukadineza arabahamagara ngo muze mumubwire bino bintu, ariko baramubwira ngo bino bintu ntabwo ari umuntu usanzwe ushobora kubivuga, ngo uretse ngo umuntu ufite imyuka y'Imana. Niko biri tubwira ngo imyuka y'Imana muri we, ngo uretse ko ari Imana, ngo gods, umve Bibiliya iravuga ngo uretse ko ari Imana yonyine ishobora kubihishura. Imana zitabana n'abantu, ngo Imana zitabana n'abantu, ngo nizo zibasha kubihishura. Rero Daniyeli amaze kubihishura, bahise bamwita izina Belteshaza, kandi ari ryo zina ry'Imana. Daniyeli ntabwo yavuze ngo timurinyite. Daniyeli yarayitabye kubera ko yari afite ishurirwa ryo kumenya ko ari uri presenting Imana. Muvandimwe, abantu bise Imana ikindi kintu. Abantu babonye ko Imana ituye hanze yabo, abantu bakavuga ngo ituye hejuru. Iriya hejuru ni muri emptiness, iriya ni mu busa, iriya ni cosmos, iriya niyo madayimoni akinira, iriya niyo madimoni atuye. Imana ntabwo ituye iriya. Yesu Kristo yaravuze ngo nta n'umwe urigera uja mu ijuru, ngo nta n'umwe urigera, nta wamanutse uva mu ijuru, nta n'umwe ufite gusubira, kandi uretse umwana w'umuntu wamanutse akavayo kandi ufite gusubira, kandi unarimwo uri muri iryo juru. Ibi yavuze etape zitatu. Abantu bazi igihe Yesu Kristo yaje, n'Imana yari imutumye ayo k'umucunguzi, noneho Imana isigara ahantu. Urumva muvandimwe, ibyo ntabwo ari byo. Yesu Kristo na Data ntabwo ari ibintu bibiri cyangwa umwana. Igihe Yesu Kristo yagendaga, ririya ryari ijuru rigenda, ririya ryari ijuru rigenda. Igihe yagendaga, uriya ni Data wagendaga, uriya ni Mwuka wagendaga. Abantu bazi ko Umwuka Wera adashobora gufatika, ariko Yesu Kristo niwe Mwuka Wera. Yesu Kristo Mwuka Wera ashobora gufatika. Bibiliya iratubwira ngo Umwuka Wera, Imana iko ari umwuka, kandi Yesu Kristo ni Imana yigaragaje mu mubiri. Nimba ushobora gukora kuri Yesu, uriya ni umwuka uba wafashe, ariko umwuka ufite inyama n'amaraso. Igihe abantu bumvishe umwuka, bumvishe ko kakayaga, bumva ko ari kakayaga. No, Yesu Kristo aje ntabwo yari umwuka. Ari navyo birirwa ngo is the quickening spirit mu Cyongereza. Ni umwuka w'ubugingo, ni umwuka utanga ubugingo, ariko ntabwo yaje nkakuka, ariko ni umwuka waje ugenda, ni umwuka ashobora gukiza abantu. Uriya niwe mwuka, iriya niyo Mana. Ariko Bibiliya ikatubwira ngo neza ngo uko ari niko turi.
rero muvandimwe uko Yesu Kristo ari ni kuri. Ubu nyine ntabwo tubwiriza Yesu Kristo wabambwe. Yesu Kristo ntabwo akiri ku musaraba muvandimwe. No, Yesu Kristo ntabwo ari ku musaraba. Nimba koko yaragupfiriye, wapfuye mbere yuko ubaho. Uruva muvandimwe, igihe mama wakubyara wari wapfuye. Rero abantu baravuga ngo turebe ku musaraba. No, umusaraba wavuyeho. Icyo ukeneye ubu nyine ni ukugwishurira identite yawe, yo kumenya icyo uri cyo, yo kumenya ko ari ku musaraba, yo kumenya ko ari wowe Kristo wari ku musaraba, kubera ko Yesu Kristo yapfiriye gusa Kristo. Ubu nyine ntabwo tubwiriza abantu Yesu Kristo wapfuye ku musaraba, ahubwo tubabwiriza ko ari bo Yesu Kristo bapfuye ku musaraba. Ni ukubabwiriza ko ari Yesu Kristo, ko ari bo bapfanye na Yesu Kristo ku musaraba, ko ari urugingo rwawe rwari hari Yesu Kristo, rwari rugize Yesu Kristo ari ku musaraba. Kubera ko aravuze Yesu Kristo ntabwo ari ingingo, ntabwo ari urugingo ruri hano nimara Yesu Kristo abe ari uwundi mubiri hano noneho bivuga ngo ni ibintu biri, ni urugingo n'umubiri. No, ni ukuvuga ngo hatariho ingingo nta mubiri uriho. Rero wowe ni wowe ugize Yesu Kristo.